Wageze inshuti y'Imana. Oh Yesu mwiza, Imana igira neza, uratabara. Ndagushimiye ko umugaragu wabashije kuhagera data. Oh Mwami mwiza, muhaye amavuta, ndagusabye umugisha kugira ngo uyu munsi were kumuhombera mu izina ryawe Yesu Kristo. Amina. Mw'ijuri imbere y'Imana mfite umuntu mvugira n'umuwabatandi kandi yitwa Rukundo, mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we. Nawe wahageze mwene data, Imana iguhe umugisha. Oh haleluya, haleluya, Imana iguhe umugisha ko nawe wabashije kuhagera. Oh Yesu Kristo, amavuta nawe kuri uyu mugabo Kirosa, nawe musabiye amavuta mvuka mw'ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, haguruka dufatanye guhimbaza Imana. Oh umuntu mvugira n'umukoro w'abatana yaracunguye ngo mbugwe niko kunyishimiye ubwadapfa singi icala paraganda ho ha. Yesu Kristo mwiza, nawe wahageze. Oh Imana iguhe umugisha cyane kugira ahantu. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, haguruka dufatanye guhimbaza Imana. Oh haleluya, data mwiza. We yaracunguye ngo mbuwe niko kunyishimira we. Yo oh haleluya, haleluya, ubwo adapfa singipfuye. Data Kagabo, nawe wahageze, nawe ngusabye umugisha uturuka ku Mana yo mu ijuru. Hasha nipirira hahani uhaha. Oh himbaza Imana. Oh data mwiza, nambonye amaraso nancira urubanza rubi anyitukiranuka. Haleluya, amen, amen. Ndumva amavuta ndimo. Yo Yesu, ndumva amavuta ndimo rwose. Ndumva mfite guhamya Imana kuko yakoze imirimo ikomeye cyane cyane. Muvuga atamina, muvuga utamina, muvuga utamina, mwongera utamina. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Imana yagize neza cyane bikomeye cyane. Ndabashimiye ko mwageze ahantu. Ni ishimwe rikomeye cyane kuko turabizi hari abantu benshi bamaze kwitaba Imana ariko twe turacyariho. Oh haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya. Ndagira ngo rero dufatanye ijambo ry'Imana tudatinze kubera ko amasaha arimo kwirukanka cyane. Ndagira ngo dufatanye kw'iri jambo ry'Imana dusanga mu byakozwe n'intumwa ibice 3 umurongo wa 5. Haravuga ngo mwese nimwumve amagambo y'Uwiteka. Uwiteka aravuga uti narakureze, ndakurera, ndagukuza, none kugera n'aya magingo uracyagohetse ku mugongo wanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Oh iri ni ijambo ryanditswe n'umugaragu w'Imana ari mu mwuka w'Imana. Imana iri kumwibutsa uburyo yamureze, Imana iri kumubwira uburyo yamukujije kugera n'aya magingo akaba agihumeka umwuka w'abaramu. Natwe Imana yaraturinze twese. Ndagira ngo dufatanye gushima Imana, tuzamure icyubahiro. Haleluya. Pastor, yefite akabazo. Mu by'ukuri ubwo mperuka hano gusenga mugeze mumanurira mumbwira ngo muri 2020 nzaba mfite imodoka. Yo ndabona umwaka urangiye ntarayibona. Oh haleluya. Umva, ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi. Ihanda gupinga umwuka wera, ihanda gupinga ibyo Imana yakubwiye. Oh ijambo ry'Imana rirambwira ngo byose byarasohoye imbere y'amaso yanyu ariko ntabwo mwabibonye. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo byose byasohoreye kugira ngo mwese mubirebe ariko ntabwo mwese mubireba. Ijambo ry'Imana ry'ibyo yavuze byose byarasohoye, ariko kubera ko ufite amatwi ukaba udashobora kumva, ukaba ufite amaso ukaba udashobora kureba, ukaba ufite umunwa ariko kuvuga ibyo wabonye bikakunanira. Niyo mpamvu niba ngiye utabibonye, ariko ijambo ry'Imana ibyo yavuzaganye nawe byarasohoye. Oh my God. Urabyumva? Byarasohoye. Avuga ngo amina. Byarasohoye. Amen. Byarasohoye nuko utabibonye. Byarasohoye ariko waranabibonye nuko ubyirengagiza. Ni Imana nikubwira ngo nguhaye igare. Ntuzategereze igare ry'amapine abiri. Ishobora kugukubita amasahani mu rugo iwawe, ikaguha intebe mu rugo iwawe. Ibyo ni ikimenyetso cya rya gare waribonye. Imana nikubwira ngo iguhaye urugo, ntuzatekereze ngo iguhaye iki. Ishobora no kuguhirwa imiyenzi hariya, urwo rugo ukabura rubonye. Ariko urajya gupima umwuka w'Imana ya Yesu. Oh, saba imbabazi kubera ko wapinze Imana. Nawe rero naragwanuriye ngo uzabona imodoka, ariko imodoka ntabwo ari imodoka nyamodoka nkuko wabivugaga. Ariko tuyirebeye uko ibihe twanyuzemo, tukareba ibihe turimo ubu ngubu, imodoka warayibonye. Nta gapfukamunwa tunze iwawe mu rugo wawe.